Nongeye kubasuhuza muri kumwe na Dr. Starke Muganga nk'uko bisanzwe. Uyu munsi turaganira ku bijyanye no kwandura sida igihe waba wakoze imibonano n'umuntu wanduye. Uyu munsi ikiganiro cyacu kiri bwibande ku mibare, ariko mwihangane wenda hari abantu badakunda imibare, turagerageza kubisemplifiya ku buryo bwumvikana. Akenshi tumenyereye ko umuntu avuga ngo ibi nibi birahari cyangwa ntibihari. Umuntu aramutse akoze imibonano n'umuntu wanduye sida, yakwandura ntiyakwandura? Ariko se mu by'ukuri na yahe mahirwe cyangwa se ni ibihe byago bihari byo kwandura ugendeye ku mibare ya nyayo? Ngira ngo niba mwabonye muri title twavuze ngo kwandura sida ukoze imibonano n'umuntu wanduye ntago ari 100%. Abantu benshi wenda bashobora kuvuga bati ubwo se ntabwo ugiye gutuma abantu bishora mu mibonano idakingiye ngo ni ukubera yuko amahirwe yo kwandura cyangwa se ibyago byo kwandura bitari 100%. Oya, buriya gukoresha statistique zemewe cyangwa se imibare izwi bifasha abantu gufata imyanzuro ishingiye kuri siyansi, apana kuri emotion. Tumenyereye ko ngiye mbaho ibiganiro bishingiye ku bintu byakorewe ubushakashatsi bwizewe. Rero ubushakashatsi bwakozwe bwizewe bugaragaza yuko kwandura sida ukoze imibonano n'umuntu udakingiye ntago ari 100%, nta nubwo ari 80%, nta nubwo ari 50% yewe biri munsi. Wahita wibaza uti ni kangahe rero ku ijana? Donc umuntu akoze imibonano idakingiye n'umuntu wanduye, amahirwe yo kuba yakwandura cyangwa se ibyago byo kwandura ni kangahe ku ijana? Kugira ngo tubisobanukirwe neza, icya mbere ni uko kubonana n'umuntu wanduye inshuro imwe gusa par sida, wenda uhuye n'umuntu ntabwo uzi niba yaranduye cyangwa ataranduye, muraryamanye nta condom nta protection, amahirwe cyangwa se ibyago byo kuba wakwandura ubikoze inshuro imwe gusa ni kangahe ku ijana? Biterwa n'ibintu byinshi. Icya mbere turabanza tuvuge yuko ibyago byo kwandura ku muntu ukoze sexe kuri bamwe bita ngo abatinganyi, ibyago byo kwandura ku mutinganyi biri hejuru kurusha ku muntu ukora imibonano mu gitsina. Donc ana sex niyo iri more risky kurusha vaginal sex. Nanone uwakira imibonano n'uyikora baba bafite ibyago byo kwandura bitandukanye. Tubitondetse ku umuntu wa mbere ufite ibyago byinshi byo kwandura ni umutinganyi, ariko ubikorerwa. Ni ukuvuga ngo imibonano ikorerwa mu kibuno tubivuge uko biri, ariko uyikorerwa niwe muntu wa mbere ufite ibyago byo hejuru cyane byo kuba yakwandura sida, bikaba bigeze hafi kuri 2%, amahirwe ya 2% kuba yakwandura igihe akoze imibonano inshuro imwe gusa ayikoranye n'umuntu wanduye. Naho ubikora amahirwe yo kwandura 0.11%. Reka tubishyire ku gihumbi nibwo byoroha. Mu bantu ibihumbi 10 bakoze sexe babatinganye, 138 bashobora kwandura mu bantu ibihumbi 10. Ubwo riske ni 1.38%. Naho ku muntu uyikora w'umutinganyi ariko ubikora apana ubikorerwa, 0.11%. Ni ukuvuga ngo mu bantu ibihumbi 10 babikoze 11 bazandura. Naho ku bijyanye n'imibonano ikorerwa mu gitsina bisanzwe, riske yo kwandura ibiri hafi kuri, ubikoze inshuro imwe gusa aba ari hafi abantu 8 mu bantu ibihumbi 10, cyangwa se kuyikora ku mukobwa ni 8 mu bihumbi 10, ku muhungu ni 4 mu bihumbi 10. Ubwo no kuvuga ngo bishyize ku ijanisha ni 0.08.
Abantu benshi rero barahita batangara kuko dukurikije ibyo abantu benshi bagiye babwirwa, tuzi yuko nyine gukora imibonano n'umuntu wanduye kwandura ni 100%. Oya, ntabwo ari 100%, nta nubwo ari 50%, nta nubwo ari 20%, biri hafi ya 1%. Ariko iryo 1% ni ryinshi. Ni ryinshi kuko ni ikintu udashobora kurivasinga. Nuvuga ngo mu bantu 100 wenda bakoze imibonano, niba abantu 100 bahuye n'abantu banduye, umwe muri bo wenda niwe ushobora kwandura, ariko umwe aba yanduye for life. Donc ababaye umwe mu bantu banduye. Ikintu rero, iyo riske impamvu nubwo ari nkeya tuyifata ko ari nini cyane, nuko uwanduye biba birangiye, uba wanduye, uba ufashe uburwayi buzakumaraho igihe cyose kandi butewe na decision watekinze. Ariko impamvu iri janisha ndizanye hano ntabwo ari kugira ngo abantu birare, ahubwo no kugira ngo rimwe na rimwe nakunze kugenda nakira ibibazo by'abantu bavuga ngo nakoranye sex n'umuntu ariko simwizeye, sinzi niba yaranduye cyangwa ataranduye, ndabigenza gute? Icya mbere nkora ni ukubahumuriza, nkamubwira nti wowe humura, hari amahirwe menshi yuko waba utanduye. None abantu bakambwira ariko muganga rwose uhumuriza abantu ushingiye kuki? Nshingira kuri statistike zihari ku mibare. Imibare igaragaza yuko byibura ku mukobwa wahuye n'umugabo wanduye, ijanisha ryo kuba yakwandura niryo rikeya kurusha kuba atakwandura. Nukuvuga ngo kubirokoka hari amahirwe menshi yuko ushobora kubirokoka, ariko nanone ntabwo bivuze yuko umuntu agomba kwirara, kubera yuko nubwo risk ari nkeya ariko ntabwo ari zero, sibyo? Nubwo risk zo kwandura ari nkeya ariko ntabwo ari zero. Hari ibintu nanone bishobora kongera amahirwe yo kwandura. Ubwo aha turi kuvuga risk zo kuba wakwandura ubikoze rimwe gusa. Ariko niba umuntu ubikoze rimwe, amahirwe yo kwandura ari 0.11%, ubikoze inshuro 5 n'umuntu wanduye, amahirwe yo kwandura nta nubwo yukuba inshuro 5 gusa, ahubwo ari multiplier cyane. No kuvuga ngo demoa ubikora, niba ari nk'umu boyfriend wawe akaba yaranduye ukaba utazi ko yanduye, mubikoze rimwe, mubikoze kabiri, mubikoze gatatu, demoa mubikora kenshi, demoa amahirwe yo kwandura aba menshi. Bisobanura ngo nubwo ndi kuvuga yuko amahirwe yo kwandura ubikoranye n'umuntu wanduye ari makeya, ariko iyo uko ubikora kenshi niko wongera amahirwe yo kuba wakwandura. Wenda dufatishe nk'urugero kugira ngo byumve neza, wenda ku bantu bakunda imipira, reka dufate urugero yuko hariya hari izamu wenda ritoya, hano hari umukinnyi uri gutera imipira mu izamu. Amahirwe yuko natera inshuro imwe ari buhite ahamyamo igitego nangahe? Ashobora kuba ari makeya. Guhusha no gutsinda birangana. Ariko numuha amashoti 10 ukamubwira ati tera, wongera utere, wongera utere, wongera utere, amahirwe yuko azarangiza ya mashoti 10 nta gitego kinjiye ahita aba make cyane. Umuntu ahita barati ubwo ari amashoti 10 nyine ubwo igitego cyabaye. Bisobanura ngo n'umuntu wanduye, nubwo amahirwe yo kuba wabikora rimwe ukarokoka ugasanga ntiwanduye, ariko ubikoze inshuro nyinshi, 1, 2, 3, 4, amahirwe yo kwandura ahita yiyongera kandi akagera ubwo ashobora kugukoraho. Ubwo rero iyi mibare sinyivuze kugira ngo umuntu yirare yumve yuko gukora sex n'umuntu wanduye ntacyo bitwaye, ahubwo ni ukugira ngo wumve yuko igihe byabaye ntabwo ari byacitse, haba hakiri ubuzima, kandi n'izo risk zihari nubwo zitwa ko ari nkeya ariko zirahari. Ikindi gishobora kongera ibyago byo kwandura, gukora sex n'umuntu ariko noneho hari nk'udusebe ufite ku gitsina, wenda nka kwa kundi umudamu aba arwaye ama infection agifitemo utuntu two kwishima cyangwa se harajemo agasebe,
cyangwa se wenda dufata urugero kubera ko sida yandurira mu maraso, wenda nk'umugabo agakora sexe n'umudamu ari mu mihango, urumva deja araba in contact n'amaraso nyirizina y'umudamu wanduye. Icyo gihe ibyago byo kwandura bihita byiyongera cyane. Gukorana sexe n'umuntu wakomeretse cyangwa se kwa kundi ukora sexe iri hadi wenda umuntu nta bubera afite agakomereka, risike zihita zikuba inshuro nyinshi. Ariko nabwo ntabwo ari 100%, ntabwo ari ukuvuga ngo byanze bikunze urahita wandura. Ikindi, hari uwigeze kumbaza ngo umuntu ufata imiti neza ngo ntabwo ngo yanduza sida. Umuntu ufata imiti neza ashobora kutanduza sida, ibyo ubushakashatsi bwarabigaragaje. Ariko reka mbisobanure neza, kuko hari igihe umuntu ashobora kukubwira ngo yego ngo sheri rwose ngo naranduye ngo ariko ngo mfata imiti neza ngo ntabwo ndi bukwanduze. Reka mbisobanure neza. Umuntu ufata imiti kuri gahunda ashobora kutanduza igihe yaba amaze kwipimisha inshuro nyinshi, babona ibyo bita viral load cyangwa se umubare w'amavirusi ari mu muntu, barabipima. Ku bantu banduye bafata imiti murabizi, hari igihe kigera ko tugiye gupima viral load. Viral load no kuvuga ngo ni umubare wa virusi ziri mu maraso. Iyo babipimye bagasanga biri indetectable, no kuvuga ngo basanze izo virusi ntizigaragara, iyo bakoze ikizamini ntibazibona. Ubushakashatsi bwagaragaje rero yuko uwo muntu, nubwo biba bidasobanura yuko virusi zamushizemo burundu, ntabwo ziba zaramushizemo burundu, ariko nanone iyo babaza amahirwe yo kuba yakwanduza umuntu basanga ari 0, ariko ubwo ni ya 0 n'ibice 0 wenda 0,0001, haba hari uduhirwe runaka, ariko ubishyize muri pratique ni nkaho atanduza. Ariko n'umuntu ufata imiti neza ariko akaba amaze kwipimisha viral load inshuro zirenze imwe ziba indetectable, ni ukuvuga ngo basanga virusi mu mubiri nta zirimo. Naho wa wundi bashobora kuvuga ngo viral load wenda ngo yari ku 1000, ubushize yongeye kwipimisha asanga byageze kuri 800, byongeye kwipimisha asanga bigeze kuri wenda kuri 150. Ibyo bipimo abagifite amahirwe yo kwanduza. Iyo basanze rero byarashize biri munsi ya 0, biri indetectable, nibwo abashobora kutanduza. Rero umuntu ye kukubwira ngo ngewe ngo mfata imiti neza sinanduza, keretse nakwereka ibisubizo bye bya viral load bigaragaza yuko bamupimye inshuro zirenze imwe bagasanga ari indetectable, uwo muntu ntabwo yanduza. Niko ubushakashatsi bwagaragaje. Ibyo ntabwo ari ngewe uri kubivuga, ni ibintu bigaragara mu bushakashatsi. Ikindi, abandi bantu bakunda kugira impungenge ni abakozi bakora kwa muganga. Abakozi bakora kwa muganga hari igihe agera gutya akagira accident, amaraso akamutarukira mu maso, cyangwa se ahandi hari mucous membrane, wenda amaraso y'umuntu either gutarukiye mu maso, mu kanwa se, cyangwa se ahandi hari membrane ziri mike, wenda mu gutwi he. Hari amahirwe yo kwandura ashobora kuba angana n'ayo muntu wakoze imibonano idakingiye. Ndetse ku muntu, kuko ni ukuvuga ngo amahirwe yo kwandura ku muntu amaraso y'umuntu wanduye yatarukiye mu maso aba ari 1 ku 1000. 1 ku 1000 ni ukuvuga ngo wenda 0,09%. Mu gihe iyo witeye nk'urushinge, wenda uri gukorera umuntu, uri kubaga, bisturira gucitse urikase, cyangwa se urushinge uri kumutera urushinge ruragucitse, aho amahirwe ariyongera ku buryo umuntu umwe mu bantu 400 ashobora kwandura. Ni ukuvuga ngo ni 0,20 na kangahe ku ijana ku muntu witeye urushinge. So biruta aya mahirwe yo kwandura ku muntu wijombye urushinge rwajombye umuntu wanduye, aruta cyane ay'umuntu wakoze imibonano n'umuntu wanduye. So abakozi bo kwa muganga bari riske cyane kurusha ndetse no kuba wajya gukora imibonano n'umuntu wanduye.
ariko nabwo nubwo ari risike nyine nk'uko nahoze mbigarukaho, ntabwo ari 100%. Bisobanura ngo nibinakubaho ntuzumve ngo isi ndangiriyeho, byarangiye nanduye, kuko mu bantu 400 byabayeho, umwe cyangwa babiri niwe wandura. Mu bantu 1000 amaraso yatarukiye mu maso, umwe cyangwa babiri nibo bazandura. Ubwo urumva haba hakiri amahirwe niba bikubayeho, ariko nanone za risike ntabwo ari risike umuntu yafata burundu. Ubwo turita tunagaruka kuri ya miti noneho rero umuntu afata igihe iyo yakoze imibonano n'umuntu wanduye. Abantu benshi bazi ko ari ngo nk'ikinini kimwe umuntu agenda akanywa bikaba birarangiye, cyangwa se ngo umuntu akagenda akiteza agashinge ahantu bikaba birarangiye, nyine risike zivuyeho. Niba wakoze imibonano idakingiye n'umuntu utizeye, n'umuntu utazi ibye, birashoboka yuko uwo muntu yaba ataranduye, sibyo? Cyambere hari amahirwe yuko ashobora kuba ataranduye, ariko nanone urabizi ko mu Rwanda abantu banduye bari hafi 3% cyangwa se munsi yaho. Ubu ngubu imibare igenda igabanuka. Ubwo urumva hari amahirwe kwanza arenga 90% by'uko uwo muntu yaba ataranduye. Ariko noneho niba yarananduye, ntabwo amahirwe yo kuba yakwanduje ari 100%, sibyo? Amahirwe yo kuba yakwanduje nayo ari hafi ya 1% cyangwa munsi yaho. Ubwo rero ni ibintu bigomba kuguhangayikisha, kuko uramutse wanduye biba birangiye. Ariko nanone ibuka yuko atari bya bindi uvuga ngo byabaye ubwo nanduye. Kera bajyaga batubwira ngo fata umuntu wese nkaho umuntu wese umubonemo sida, kandi sexe yose uyibonemo ko yakwanduza. Iyo ni imvugo abantu bashinzwe ubukangurambaga bakoresha igihe babona yuko population itaragira imyumvire iri hejuru. Noneho abantu kubera ko imyumvire yabo itaraba avance, kabati nitumubwira ibintu by'imibare, umuturage aranize utazi n'ibintu byo gusoma, kumubwira ngo ni kangahe kwijana, ngo si 100%, azahita avuga ngo apu, ngo batubwiye yuko sida itandura, sibyo? Rero ukoresha imvugo iri strong, rimwe na rimwe ugakabiriza ibintu kugira ngo ubashe kurinda abaturage. Ariko noneho muri kino kiganiro mba ndi gusobanurira abantu basobanutse, bize, bazi ubwenge, nkoresha imibare ifite ibihamya. Rero iyo wakoze sexe n'umuntu utizeye ukeka ko yakwanduje, icyiza cya mbere ni ukuba niba bishoboka kuba mwakwipimisha mukamenya niba ari muzima. Ubwo icyo gihe urumva amahirwe yo kwandura ntayo. Icya kabiri, niba utabasha kumubona, ukaba utabasha kumwaksesinga, ariko ukaba ufite impungenge cyane yuko yaba yaranduye, ushobora gukoresha ino miti bita PEP. PEP ni post exposure prophylaxis. Iyi ni imiti iyo yakoze imibonano n'umuntu wanduye, cyangwa se kuri ba bakozi bo kwa muganga twavuze, amaraso yagutarukiye mu maso, cyangwa se wijombye agashinge k'umuntu kakoreshejwe ku muntu wanduye, icyo gihe ufata imiti. Ariko ni imiti bafata ukwezi kose. Imiti ufata buri munsi ufata ukwezi kose. Ni imiti itoroshye kuko iranazengereza, rimwe na rimwe abantu ikagira n'ingaruka ku mwijima, n'imiti umuntu aba atamenye. Donc ni imiti ikomeye ikarishye, ariko nanone aho kugira ngo ya risike nubwo ari nkeya, aho kugira ngo uyifate uzisange waranduye nta kindi kintu ubashije kubikoraho, wagabanya ya mahirwe yo kwandura hakiri kare, ukabikora kare. So abantu bakunda kumbaza ngo nakoranye imibonano n'umuntu wanduye, ntago nzi icyo nakora. Ujya kwa muganga ugasaba imiti bita PEP cyangwa se post exposure prophylaxis. Iyo ni imiti umuntu afata, ya mahirwe yo kwandura akaba yasubira kuri 0. Rero nizere ko mbasobanuriye mu buryo bwumvikana. Ubutaha tuzagenda dusobanura ibindi bibazo muzaba mwarambajije muri comment. Niba ushaka kwivuza, buri gihe murambivuga, wanyura ku rubuga rwa wa3.kwivuza.com, handitse vugana na muganga.
ushobora no kuduhamagara kuri ino nimero 07 80 244 352. Murakoze rero, yari Dr. Aristarike Muganga, naho ubutaha.